ntabwo ukumva muta nafite amavuta ihute genda iki cyurago cyumara ariko Mana ubuzima nsabubamo kugeza ryari? nahera inka z'abantu bari kurira twararira umuntu ariko mu gitondo impundu zikavuga. Wowe kwahira? Ndabuzanye. Mwana niboneye nipera mwana. Wowe? Nanjye se nshakira mwana. Akira. Mani mumbikire nanjye. Wowe ukagenda ndagiye weke. Kana mfite inzara. Inzara nazanye? Nanjye gutangira inka zanyu nanjye mani mura. Nani bugaruye izo nka ariko ngendaza turaza kuvuga. Fata ubundi ureka no kumfatira. Nizo mwana. Mutama rero. Yagiye Fika mwana. Bana ni waruga. Aho. Kamye mukanda rindi. Ako yizane mwana. Yizane. Nyura hariya vuba. Hariya mbona yizanye gira vuba. Iriye. Yingi. Ndibangutse kandi dore hano ni waruga tugira vuba. Mata reka nze twiganira ubundi wowe. Akamaza tuba twicare man. Kandi ahangaha. Ariko mani namwe mujya muya gutangira wa ruguru. Nizo ngari kureka kunsa kuri. Ngiye mwabuje siganyemera rero nkubwire. Mwebwe sha mwawe na ba Imana ngiye reka nkubwire. Ngiye hari igihe ngiyewe ambwira ati we nutaha uze kugenda hari igifiriti cyinshi. Hari urukumva? Hari igifiriti nyensigaye nyisoka mwana. Yewe ariko ni muga mwana ndaburijwe yarankubise ubugari bwonyine mwana. ariko nagira sose izina ry'Imana. Sose ntago wenda namurenganya nanjye. Nawe niko yarameze. sose ari burya cyangwa ntabwo ari ryoshye. Hari sosi bagira ibiha. Isosi zose bafite ziba ziryoshye. Izina ry'Imana da. Mwebwe mwabonye banyokoboje abanyu beza sha. Aya mana ntabwo ariko rero nawe izina ry'Imana zashaka ukuntu wakimuka kuko mba mbona uhangaye. Sirakungu nshakira akazi mana ukabyanga. Ngiye nagakura he mana. Urabona nagakura he. Ako mana. We papu. Mwana yonga ndige kure mwana. Hari bimani Nigenda urambwira icyo uri gukora. Abo urura yari yagukoza ku mashyiga mana kandi nawe utakoza ku mashyiga. Wowe uzambona aho. Ujye ubura gukora akazi. Iki kutakunyeza. Mbega umukobwa we. Kuva njye nakitwa ngiwe. Ni marayika. Iminsi wa kangahe w'u Rwanda? Ntabwo namenya umubare namushyiramo muri uriya. Miss Ward. Harya bavuga Ward? Simbizi. Isi nyine Miss Wis. Miss Wis. Ariko rero kango bazi bana. Niba naravutse nkarira abandi bakavuka bagaseka. Niba baravutse bambaye nkavuka nambaye ubusa. Niba baravukiye iburyo nge nkavukira nta muso. Mana yanjye we ariko reka nkubwire. Ni umukobwa. Ntacyo ariko
n'ubwa mbere ubonye umukobwa ariko ku mazi kuri wambonye wabonye ikimero yakora gukubita umucanga mu mazi reka nkubwire fata uzimfashe ako nyine ujye windigana utamoye yewe amanota mari je kwica umuntu simbarwaye ntagiye mwana mane naye naje kureba ya kureba arababwiye muraza gukira mundebere kandi mundebere ni ukuri nazanye agatambaro ariko niko namufashisha ihangane ushyirireho agatambaro ihangane ntabwo gusonika ndagira gahoro ihangane urakira mukobwa urakoze koze gushima nawe wambara kariya gafuni kanjye gusa ujye kwa muganga sibyo umuganga azigira amafaranga yabaye iki naguye nangiritse inguzi isize he nazisize mu biraro ndavuze ngo mbarire ngo uvuye kuvoma gira bwangu vuba ndavuze ngo haguruka ujye kuvoma winyihonesho ko sinakubyaye ngende inyoko utiza ko ndi nyoko njyawe waje uje gusaba akazi ntabwo waje undata ngo waravunitse funika se uvunika iki mbare rimwe wagiye ntabwo uri kubyumva cyangwa nongere iyo mvune yawe dore ngo kiragaterura n'umuteto mwinshi n'ubwo ry'igifite aha se ndi kwa muganga ntabwo ndi muganga sindi na nyoko bikeneye imbabazi za nyoko baragumye iwanyu ndavuze ngo mva imbere genda waje gukora amafaranga nuko azi guca nzakwishyura umuranzana nk'umuteto ngo wavunitse ngende nyoko mva ko nagize nk'ibyaha nubona byese njye namurira gutyo njyewe uranata ngo waravunitse kavunika amazuru gira vuba gira bwangu kuba epfire gira bwangu yihute ugende dore igijerekani gira vuba yihute ugeze n'amazi uri kubyumva neza kandi mbare nyine ugeze hano twara amajerekani abiri nibwo ubanguke nawe ukaguruka vunitse ngo urusheho kugeza neza kandagire neza wihute kandi ubanguke ujye kujya ugigari ndoze ngo ihute genda ubanguke dore itatu uzayijyana iwanyu kwese niba ushaka nzaguhemba njyewe se bebe yashe ni wayikuye
atari nziza apu irashene ntago ari sawa uraro hindura nire gukubita apu nta kigenda cyane Samu urakomanga urasenya cyangwa nyikora senye uva n'urugambo rwinshi yewe nema nibyo wenyine yari y'amavubi bamupapira siko ndeba uje warakaye bimeze gute ukanga no kudusuhuza wamenya ari ibiki by'abakobwa biba byabarakaje kumama kumama bye I'll see you mukobwa urakoze wambaye kariya gakoni kanjye usibye kwa muganga sibyo umuganga nzigira amafaranga Mutana wayobye se urabona nawe uri kumushakira iki mbwira nimba hari cyangwa nimba adahari ureke kuri uri kumushakira iki ese ko nanje nakije ubundi mwabaye kugera ashaka arahari cyane nawe hari abahari baka ubungu na nawe rero
Sure. Maze uriya muzamanya yabanje kundistabinga byataye. Iyo uhamagara se kuri phone. Ntabwo hamagaye numva niriwe. Muri make ageraga mu rugo. Cyane nari ndi gutambuka ariko n'ubundi ntabirenze. Sawa ntari nase mwakiriye tutugutanga. Sindangikira. Mfite amazi. Amazi. Amazi shimike. Amazi. Nzanira amazi. Sawa. Ahubwo ndimo ndihuta kuriya nuko nari nageze ngo ngusohoze. Muri make nyine uri kugenda. Musubize. Sawa nta kibazo nyine. Ndi kwihuta. Sana ari kamuherekeza. Yarekenge. Ese cyacyanze Ese kuki cyacanze gukingura? yanze kunyura yamejeje nyuma y'igitabo isura nk'iyo saha Zamu. Garuka amazi nasanganga. cyangwa se ari niba Bro. Hey bro. Hey, neza. Birute. Nese kutarobigisha. Nagomba kumva nyine. Hano mfite amafoto ndi kubaza uyu muntu hari ahantu haba umunsi. Yareba amafoto yose. Oya ntabwo muzi. Kuba mbere mubonye rwose. Ndabarira urebe neza n'ukuri. Ntabwo muzi pe. Nta hantu muzi. Ntabwo muzi uwo nguwo. Hey, bro, video. Hano hari amafoto mfite. Hari ahantu haba umunsi. uyu Ndabarira urebe neza n'ukuri.
Uko ndi kubona ari ubwa mbere n'umuntu mubonye. N'ahantu muzi. Reka ni ubwa mbere mubonye. Nasi ko umeze nk'umuntu wataye umutwe. Ntabwo bikureba. Umuntu yasaze neza. Si buriya n'indi yararimo anyereka reka biriya simbyumva neza muri make. Wagira ngo yasaze. Mama kuko biri. Ariko nangasane mwana yawe. Kibaru ni wowe. Uri kumenyera biramuzi kaze mwere. Niwe baba. Ndiraje cyose nawe. Yes, dear. Nala? Yo, Sinazita shusho. meze neza. Cyane ndagukumbuye byatari cyane. Cyane se? Ntabwo wabyumva. Aha, nanjye ndagukumbuye da. Nahise nsubire ryari shusho. Nzagusura ryari? Oya. Nta mwanya mfite muri iki cyumweru, hari akazi kenshi. Sheri, akazi kenshi ko ku buryo wamburira umwanya. Ubura nyine nzi imirimo iriho ntabwo uri kuyibona wowe. Ariko sheri nawe ugire kano kansimbuza imirimo. Nyine ubwo ninjya kuza nzakubwira, sibyo? Nyine mbwira ni ryari. Okay. Muri iki cyumweru basi ndashakamo umunsi umwe. Oya, muri iki cyumweru se mbwira mbwira umunsi. Basi ejo nzigomwa hanyuma ni. Ava midi après midi. Après midi. Sa ndagukumbuye. Nanjye ndagukumbuye cyane ndetse. Yego. Ngaho bye. Mwe. Sa. None nakubwira kutayimaze byagenze ute? Kutayimaze? Ndayimara. Mbarere mumaze kwitwara uhita wihuta akakanya tuvugana. Ugere byo kutana ziranga ziri mu rwurara he. Gira kuba munsi umwanda ni hose. Yego. Rusumba izuba kandi kuzimu rugerayo rwatumye Yesa za mwisi yacu ngo indushya turu na cya kirara cy'inzerereje Ntabwo uri mu bitanyingura nigende. Gusa uri kurata ko muri siporo. Reka mbanze teze. Nyegurira aha. Menya ubwenge. Marie, ouais. Yaje ryari?
Murakoze. Karibu gute. Zari uri mu biki? Cyane ndimo nyine akagema none mfite ubute. Numva nabese neza ariko ari ikintu akagema bisanzwe. Aho umeze nk'abana rero. Sha nyine bibaho mwana bibaho. Sha bibaho. Nyine bageze ubuti. Hari igihe nyine ubona nta kintu cyo gukora ukabuti kambe nimara ubuti. Ariko kubeshya sibyo? Sheri ntabwo ari umumbuye. Maze cyane ntabwo Turashobora. Uko tumye ahubwo navuze menshi nkibagirwa. Ntakiriwe kibazo. Shambuye mu rugo rero nyamara ndiye. Ibyo bisimbi Numva. Mbwira. Bise ko najya nkugora. N'amazi nayawe. Naribimo amazi ahubwo inyota iranyishe. Hazahari n'izuba. Agasoda amazi tunywa amazi nayo mu batindi. Nta kibazo. Mutama! Mutama! Sumukinga. Mutama! Mutama! Oh, kofi! Ndaje! Kofi nari mwitabye. Asore igihe naguhamagariye kweri. Genda uzana agasoda hariya muri firigo. Yes. Sinabonye hariyo amasitoro. Ako oranje. Oranje? Mango. Tebuka ariko ujya ukora umuntu w'umusore. Ayiwe, Sheri. Ayiwe. Mutama waki. Vai hano. Sheri. Mana yanjye. Tabara umuntu wapfuye neza. Abaye iki? Tabara shaka abantu tabara urukumara. Mwana abandi utegera vuba. Icyafa. Muwe. ibyatsi nabyo natwagira ngo barabihoze buri munsi nkora isuku umuntu azabivamo akazi n'ibyaha soni namuhorora urumva n'intoki zingiye Kofi, mutabare we. Sheri. Mutabare mana yanjye. asuko fumara amatwaje mu mutima mutwaye Zibagabanya amagambo. cyangwa utumara tumugeze ku kigarama mpanga